Umunyarwanda yaciye umugani ngo inkuru mbi ziragwira. Muri iki gitondo ubwo Abanyarwanda bari barimo bazirikana itariki umuhanzi Jay Polly yitabiyeho Imana, bazirikana ubuzima bw'umuraperi Jay Polly umaze imyaka ibiri atabarutse nawe, bahise bumva indi nkuru mbi y'uko Nyiramana wamenyekanye cyane muri filime y'uruhererekane Seburikoko ndetse no mu yandi mafilime atandukanye yitabye Imana azize uburwayi. Nyiramana yavutse mu mwaka w'1986 atabarutse mu 2023. Murabyumva ko yari akiri mutoya ndetse yari agifite byinshi, mwabonaga ko yari afite imishinga myinshi ijyanye na filime. Kuri ubu ngubu rero yatabarutse ndetse amarira ni menshi hirya no hino, ugendeye ku buryo yari akunzwe cyane muri filime y'uruhererekane Seburikoko. Yakunzwe cyane rero ubwo yakinaga ku bijyanye na kariya gace ka Gatoto, tugarutse ku buzima bwe bwite aho yakinaga filime muri Seburikoko, aho yakinaga ari umugore w'abagabo benshi batandukanye. Ibyo rero bigatuma azamura igikundiro ndetse n'abantu benshi bakenera kumumenya ndetse no kumureba. Yafashwe n'uburwayi rero mu minsi ishize bamujyana mu bitaro. Yaramaze iminsi mu bitaro bya Nyarugenge aho yarimo arakurikiranwa, aho basanze afite uburwayi bwa diyabete ndetse nyuma baza no kuvumbura ko ari mu muvuduko w'amaraso. Ariko kubera ko diyabete yari yaramaze kumurenga, igaruriro ryaje kubura, barakomeje baramuvura ndetse yaramaze iminsi itatu asubiye mu rugo, agiye gukomeza kwitabwaho ariko agakurikiranwa n'abaganga ari mu rugo. Nibwo rero uyu munsi mu rukerera rw'uyu munsi hasisikaye inkuru hanze ko uyu Nyiramana yashizemo umwuka. Dukomeza kwihanganisha abo mu muryango we, dukomeza kwihanganisha abakunzi b'imyidagaduro cyane abakunzi ba filime y'uruhererekane Seburikoko. Twibutsa abantu ko buri muntu wese agomba gukomeza kwita ku iherezo rye. Mugire amahoro, mwari.